nimwicare nimwicare bumvishaka kantu ngiye kubumvisha nihari ntarapfa nzajya mbazana ikintu bitukuri unkunda nkunje ubwo umuntu ninapfa ndavuga pasta wowe wari warabimenyesheje pasteur yapfuye abizi kandi ahubwo yarapfuye hashize iminsi mike yambaye ibihumbi 60 n'ibyo bihumbi 60 n'umwenda naguze miri hamwe y'abageze nyine imwe yo mu mashashi n'ibyo bihumbi 60 iyo ndayifite byaguzwe miki imyenda mu mashashi no ku ifishi hari kwipimisha iyo ndayi hari amazina yiwe hari ukuntu mujya kwa muganga twagiye ahantu yita kuri hano hakurya igacuriro uyu ni murungi abandi bari kumwita umusazi abandi bari kumwita injiji nanatangariza abantu ko impamvu bari kubona uyu mugore atari kuza kuri social media ku makamera atwita indi nda ya Theo wiki umwana wa kabiri se yego abantu benshi batunguye cyane no kumva Pasteur Theogene yaba yarabyaye ahandi akaba yarabyaranye n'undi mugore utaruwe byabaye saga ndende cyane abantu ntago bari kubyiyumvisha akenshi bari kugenda banarebera no kugakiza yarafite cyangwa se kuri hiti y'izina yarafite hari n'ababyita ubusambanyi yego bishatse kuvuga iki ibi bintu Pasteur kambwire ba bantu bakunda gutuka baze gutukana none kandi batuke neza ikintu navuga Antoine Rutayisire bataye umwana iwe urumva ni ikintu bagerageje guhandoringa ibi bintu bazana n'abantu bavuga Theogene neza ndetse nabo ubwo baricara bavuga ADEPR nabi bayita indangare bayita rimwe na rimwe mu nyine bayigaragariza intege nke kweri yarahagaritse Theo ako kantu bakibuka neza abagabo barakavuze ahubwo tumenye neza ko hari impamvu yatumwaga Theo bamuhagarika haza kandi nigeze kubivuga ndabyibuka nari mvuye twatuvuye igicumbi gushyingura Donat ndavuga ni hirya y'ibintu twabonye twiteguye kuzabona umuntu uzuvuga uti Theo yanteye impamvu nabivugaga ni iki wari ufite amakuru nje nari mfite amakuru aho hantu wari uhafite amakuru nari mfite amakuru wari wabimenye aho wowe ntiwari muri babandi bavuga umuntu ariko amaze gupfa kuki utabivuze mbere hari umuntu ushobora kwita yibaza se kuba Pasteur Theogene yarabyaye hanze wabibona ubona nkaho nta kibazo bitwaye cyangwa hari uburyo ari kubigenza dore ko yanamutinda afite undi mugore uyu mugabo cyangwa nawe ufite witwa niyo zimaja uyu mugabo uko yagaragaraga nuko yactingaga ibintu bye kuri stage yaba ariyo kubwiriza yaba ariyo ubuhamya bihabanye cyane n'ibyo tumaje kumubonaho no kubumenyaho mu gihe amaze gutahavuye kuri iyi si ndetse ntekereza ko Imana yagize neza nimwicare nimwicare bumvisha aka kantu ngiye kubumvisha mutsanze ku rusengero umuntu yakwibaza niba uri mu masengesho cyangwa se uri gukomeza gukusanya ibizibiti sinzi niba kaga flash ugafite hano hafi rega ari ikintu abantu badukurikiranye bagomba kumenya kandi bakanitaho iyo uri muri social media ufite aho abantu bakuzi biroroha cyane ko abantu bakuzi njye abantu banziho mu kumena umuceri urumva bakabanzi ikindi kuba nagaruka nkavuga uti mumbabarire yego kuba naza ntimbivuyemo kuba nagaruka ni hari inkuru zatumura rudasinziriye ukagaruka umuntu ukurya rero abantu benshi aho ngahize inkuru zagezweho icyo nzi cyo mwese mwanuka mutanuka muba mutegereje ukuri kuri uve mu kanwa ka jiste ko byuze 95% ibyo avuga abari ukuri abantu benshi batunguye cyane no kumva Pasteur Theogene yaba yarabyaye ahandi akaba yarabyaranye n'undi mugore utaruwe byabaye saga ndende cyane abantu ntago bari kubyiyumvisha akenshi bari kugenda banarebera no kugakiza yarafite cyangwa se kuri hiti y'izina yarafite hari n'ababyita ubusambanyi yego bishatse kuvuga iki ibi bintu Pasteur kambwire ba bantu bakunda gutuka baze gutukana none kandi batuke neza ikintu navuga ubwabyo Pasteur nyakwigendera niyo nshuti Theogene urumva ubwabyo kuba ari umuntu
bari bazi mu Rwanda nk'umuntu twafatiraga twese icyitegererezo urugero nk'ubu ni nko kujya kumva kumva ngo Antoine Rutayisire bataye umwana iwe urumva ni ikintu cyaba gikomeye kuko twese no kuri social media twirefera kuri Antoine Rutayisire turavuga ngo uyu mugabo avuga ukuri uyu mugabo ni umunyakuri uyu mugabo ni inyangamugayo uyu mugabo uyu mugabo no bikaza kuvuga iki rero bigatanga iheshusho nta muntu wiyumvishaga ko erega uretse iby'abantu bavuga nta muntu wiyumvishaga ko Theo inzahuke hazaza umuntu uvuga ngo ndi murumuna we yego uruko byumva neza ibyo bije abantu barabihandoringa buriya ibi binyamakuru bikomeye n'abahanga barabihandorinze biremera ndetse ntibyagira n'imbaraga ibinyamakuru bikomeye ni ibyo ushaka kuvuga vuze isimbi cita magic na zaburi nshya bagerageje guhandoringa ibi bintu bazana n'abantu bavuga Tegujene neza ndetse nabo ubwo baricara bavuga ADPR nabi bayita indangare bayita rimwe na rimwe mu nyine bayigaragariza intege nke kweri yarahagaritse Theo ako kantu bakibuka neza abagabo barakavuze ahubwo tumenye neza ko hari impamvu yatumwaga Theo bamuhagarika hari n'impamvu zayaje ahita yirukana Theo mu bashumba basohoye ariko hari n'imbaraga zatumye agarura Theo vuba aha ngaho turi gusange ni iki abantu bajye bumva banamenye kandi banakoresha icyo bita ukuri nibumva tuvuga bere kudutera amabuye ahubwo bavuga utako bira bintu jiste avuga yaba ari byo bira bintu jiste yaba ari kuvuga yaba ari byo nta muntu wari witeguye noneho ko haza kandi nigeze kubivuga ndabyibuka nari mvuye twa tuvuye igicumbi gushyingura Donat ndavuga ni hirya y'ibintu twabonye twiteguye kuzabona umuntu uzuvuga uti Theo yanteye impamvu nabivugaga ni iki wari ufite amakuru nje nari mfite amakuru aho hantu wari uhafite amakuru nari mfite amakuru wari warimenye aho wowe ntiwari uri muri babandi bavuga umuntu ariko amaze gupfa kuki utabivuze mbere hari ibintu udashobora kuvuga wakwibaza ngo banze umbarize uwezekeri mwicaranye ko yakoze inkuru ya murumuna we ko atahese ayisohora ako ni uburenganzira bwanjye mu gihe numvise ya nkuru ishobora kuza mbone yo nanyo kugira mbaze na Ezekiel kubera iki koko mugani rero yakoze inkuru ariko reka mubarize yakoze inkuru amaze kuyikora yangwa kayisiba biba ngombwa ko ayisiba kandi ayisibiraho yabonye itarebwa cyangwa yabonye ikintu bamubwiye uri umunyamakuru utitaye ko yafashwe kuyisohora uwo munsi ntago byari kuba ari byiza uramutse uri umunyamwuga ushatse kuba ko ntari umunyamwuga huya mvuze ko ahubwo uri umunyamwuga kuko nubundi iriya nkuru ntacyo yarije kuzura nta nicyo yarije guhita ikemura ako kanya rero hari ibintu ushobora kubona uvuze ako kanya ntacyo byaba bije gukemura nta nicyo byaba bije kungura ako kanya bishatse kuvuga rero iyi nkuru ya Pastor Theogene twarayimenye ariko ari ukuntu umenya inkuru utayifite icyo bita iki amakuru urumva hakazaho biravugwa biravugwa ya biravugwa rero iyo uyitayeho cyane uvanamo ikintu cy'ukuri kiri nyacyo yego nta comment ishobora kuza uyu munsi ngo irenge izo nakiriye kuri Pastor Mutesi rero comment narazimenyereye yabize ibitutsi ya hari n'abantelefoni ngo tuzakurasa ku bwa Pastor Mutesi ko nta urarimbika munsi erega ari ibintu abantu ntago naje hano mfite ubwoba ngiye kuri social media icyo ikizambona icyo nzabona njyewe numva ariko kuri kwanjye nzagitangaza kuruta kumvira umuntu wambwira ngo ibi bintu wabiretse urabona amajwi aba menshi waretse ibintu ese uyu muntu uri kuvuga ngo ndeke ibi bintu aragira ngo nkore iki ese ubundi kuki mbirimo ese ubundi kuki mbigezemo ese ubundi kuki kamera 10 zinge imbere ese ubwo basaze subwo bataye umutwe ese ubundi kuki ngomba kwita kuri comment muri kamera 20 kuki nshobora kwita izo comment uziteranyije ziba zanditswe ntizagera no mu 1000 kandi noneho ibyo biganiro 20 birebwe n'abantu uteranyije abantu birebye 1000 bigeze muri 90 hari n'igihe usanga ariko harimo bavuga ukuri
kazarimo nk'abantu bavuze ati Théogène twabonaga kuri social media atandukanye na Théogène n'umuzima busanzwe. Yes. Uwo muntu uruvuga gute uwo muntu? Uwo muntu waba yacukumbuye ari abantu batureba. Ntibahite bavuga Mbese abantu badukurikirana bakwiye kurenga urwego rwo gufana bakinjira mu rwego rwo gukunda. Yego. Urumva kuba ukundeze kiyeri wikumva ku munsi wamwumvishe ikintu kibuzamuta kuko ntagare ari mu ijuru hanari ku isi kuba ukunze juste yambaye nawe ava amaraso y'umutuku nk'ayuva wikumva ko uko umukunda n'uko umubona ejo utabona yakoze ikintu gihabanye n'uko wamwumvaga nese ubwo nimba nkunze mu byiza gusa umari iki nshatse kuvuga ngo dufite abantu badukunda mu byiza ariko twa twageze mu kaga bakaba batadukunda kuba Pastor Théogène yabyarange ntago mbibona nk'ikibazo kuko ba pasteur bafite abana hanze ntiwana babara muri iki gihugu giye kubabaruruka bagenzura wasanga ba pasteur hafi ya bose kimwe cyakangahe bafite abana wasanga bafite abagore uyu munsi wa none rero kubateguje nari bije kandi si ubundi kuki bisakuje ni izina rye. Hari umuntu ushobora kwita yibaza se kuba Pastor Théogène yarabyaye hanze wabibona nkaho nta kibazo bitwaye cyangwa hari uburyo yari kubigenza dore ko yanamutinda afite undi mugore. Ahangaha nkanjye uko kubyibaza njye ku bwanjye ruhande mbona n'ishyano ryaguye rimwe umwana ni umugisha ariko dukurikije uko twa tuzi niyo nzima niyo nshuti Théogène irindi rya niyo nzima ryihoreye korode ntaje n'ubundi ni amazina ajya gusa uyu mugabo cyangwa nawe ufite witwa niyo nzima ja uyu mugabo uko yagaragaraga nuko yaktingaga ibintu bye kuri stage yaba ariyo kubwiriza yaba ariyo ubuhamya bihabanye cyane nibyo tumaje kumubonaho no kumumenyaho mu gihe amaze gutavuye kuri iyi si ndetse ntekereza ko Imana yagize neza mutibeshya neza ibi bintu iyo biza kubaho ariho ivuga butumwa ryari kuba rirangiye. Nubu ngubu kuko bamaze gusobanukirwa bavuga butumwa bari bizeraga uyu munsi rero nubwo bibayeho nta ntuza nini biri bugire kuko nyakwigendera yaragiye kandi bimenyetso bihari nuko Imana yabanje kumutegura hashize he yagiye ari ibi binyoma yaragiye abitangaza avuga uti mfite murumuna wanjye nabyaye umwana nsize bimeze gutya hari amakuru dufite ko yagiye abibwira umugore we mu kubibwira umugore we rero ubwabyo ubwabyo harimo kwihana urumva ni nk'umugabo uwo ari we wese Théogène yabikemuye neza ikibazo uyu munsi ahubwo gihari hari abantu benshi babifashe babifata nk'aho ari inzihiye kuko bitewe n'uko bari bazi umuntu bitewe n'uko bari bazi uko yitwaraga bitewe n'uko bari bazi yakundaga kwigisha ku ijuru nubwinerega n'abantu bari kuvuga ngo n'abantu bari kuvuga ngo uyu mugore ngo nta cyemezo afite mbibutse ko uyu mwana yanditse kuri tewe ibuka ko bamwe bari no kumwita injiji abandi bakamwita umusazi abandi bari kumwita umusazi abandi bari kumwita injiji nanatangariza abantu ko impamvu bari kubona uyu mugore atari kuza kuri social media ku makamera atwita indinda ya tewe wiki mwana wa kabiri se yego Théogène yapfuye aramutinda ushatse kuvuga ko nyuma yuko ubwo ntiyabaramubyaranye n'undi muntu kugira ngo umwana yego bafitanye umwana w'imyaka 6 ushatse kuvuga ko amusigiye n'indinda yego tuzabyemera gute ko ari wa Théogène aho ngaho iyo hajeho rero ibintu byo kutemera ko ari uwe igihugu cyateye imbere biramenyekana amaherezo Théogène yapfuye ntabwo azamufata DNA hoya bijya binabaho ko bacukura ariko bagafata igufwa ry'umuntu bakapima cyarabaye Pastor Théogène tuzongera kumva ko nese ntago ntuza story ya mirimo ntimuyizi yes nese se yari yarapfuye ntago ari igitangaza rero ko niba nanirwa kumva bazafata intuza bazafata DNA bazagenda bafata igufwa rya Theo ushatse kuba ko Pastor Théogène no mu bana be urumva bafata n'umwe mu bana be kandi bafata n'uwo mwana yasize bakabipima byose ntago baburaho bakura ko uwo mwana atwite ari uwatewe iyi nkuru yo gutwita k'uyu mubyeyi yo wayikuye hehe wayihawe nande
ejo watuzaniye amakuru yuko Teogene afite umwana yabyaranye n'umudamu witwa Umurungi Diane. Yes. Urabizanye ubikubisa aho ngaho abantu bagutera muwe ndetse natwe turacyagutera muwe kuko turacyagukeneye ibindi bisobanuro bitandukanye. None ugaruye n'indi nkuru ivuga ngo aratwite. Aratwite hagati y'amezi 7 n'6. Yawe. Pastor Teogene amaze amezi igiye kumaranda cyekera amezi 2. Yande. Ya Pastor Teogene niyo. Amezi 2 nagaraje. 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 Amezi yatabarutse. Ubuginde ifite amezi 5. Wegeze ubaza umugore wa Pastor Teogene Asia niba yarazi ko umugabo yateye inda ya kabiri hanze. Mwabo tuzi kuko wasanganye n'abandi tutazi bazaza nyuma. Asia abo yita abana abantu babiri. Ni Sabe na Chita. Abeshye. Kuko n'uyu mugore baravuganye yaramuvugishije. Ese ko yari umugore nyine nabwo yamwoherezaga ama voice ariko. Nese hari ikimenyetso gihari kigaragaza ko uyu mugore na ari we wishyiriye hanze ibyo gutwita kw'inda ya kabiri ya Pastor Teogene. Ariko se genemera abantu mukurikiranye nimwicare. Bumvisha aka kantu ngiye kubumvisha. Nihari ntarapfa. Nzajya mbazana ikintu bita ukuri. Unkunda nkunde ubwo umuntu ninapfa numvishe jo basabe babaza Pastor Claude ngo napfa bazamwibukira kuki sha umuntu apfuye ntago wabura ikintu mwibukira naye nahita nkubaza aho nakwibukira kuki jewe jese twabura ibyo tumwibukira ni twamwibukira kumba bazagenda sasubigamba mwazajya munakata utuntu twinshi mudushiraho biravuga ko ngo bakwibukira ngo kubigambo ngo wabo waje kuvuga ngo hari bigambo wahuraguye ngo bahite bakwibukira nta kintu cyabura mwanyibukira urangwa na shitani ngo yarapfuye ngo shitani ngo yaragiye bamwibukira ibintu bibi cyane. Oya ngende umukozi w'Imana twamukumbura kugafurashe mu bandi hari amateka menshi nagiye nkora muri iki gihugu aho ngeza hari amateka n'ubu nanone hangiye kwandika ndi abantu bakurikiranye ni dynamique hari dynamic show dynamic show mwicare ngemba he show icyo kizibiti ndagishaka kandi nk'ubusanzwe abantu baba babona tuvuga nyine tumfite bikuraje ubundi ikintu cyose ugiye gukora ugomba gushyiramo akabaraga ugashyiramo n'ibimenyetso none se buretse ashaki bati telefone yanjye bazayinyiba none kubera ntago meruka kubona yo gukora agaflash karuze kamwe agaflash kamwe karuze irijwi mugiye kumva ni rya madamu wa kabiri wa Teo. Reka mwamugize madamu wa kabiri. Ndavuga Pastor, we wari warabimenyesheje? Pastor yapfuye abizi kandi ahubwo yarapfuye hashize iminsi mike yambaye 160,000 n'ibyo 60,609 naguzemo iri hamwe y'ababeze nyine imwe yo mu mashashi n'ibyo 60,600 iyo ndayifite byaguzwe mike imyenda mu mashashi no kwifisha hari hamazina ye no kwifisha ku ipimishiyo ndayi hari n'uko n'uko kwa muganga kwadi ya anita kuri hano hakugira churiro uyo ni murungi nari kumwe mbere bafite se mucicike ubuze kwa muganga mugeze njyagiye ahantu bataza batamuje acurije kuri ndome n'intuhazi hari ivuriro riri hano kuri ndome acurije ngo twagiye ngo ntibihagije ibyo birahagije uko yanjye ngiye nkahita nshaka kubaza ngo
muri icyo giye zagajeyo umadamu yabagazi yuko igacurira hetwa kuri dondomo afite undi mugore yaba bagiye kugipima nombiza alukajaye no kuri dondomo we bagiye kwipimisha oya ari ibintu mugomba kumenya mwese iyo ibintu bishobora kuba bikaba abantu bose bakabadukurikirana kuri za social media zigeze zitandukanye ntibaje babasha kumva kuri umuntu avuga abantu baje bamenya ko umuntu aba yageze ubundi wageze kuri jiste abari ishakiro ry'amakuru jiste agenye ta nibaza muri cyo gihe Pastor Théogène yajyaga kugipimo n'uwo mudamu nigacuriro ni hehe nigacuriro yagendaga Rwanda umeni wagiye umenya we yagendaga abwiye madamu we ko agiye kureba se ni Rwanda umeni yagendaga abwiye madamu we ko agiye kureba undi mudamu yateye inda bagiye kugipimo cyangwa ni kwa kuntu umuntu abafite ibanga aribitse ari ibanga wabyumvise neza byabaga ibanga bazi kubaza jiste wa byabyisubirije ibyo yavuze ngo numvise avuga ngo ntago madamu Théogène yarazi ko ntwite inda ya kabiri ariko umwana we yarabizi ko ahari yego ariko Théogène namumenyeshe ko ntwite inda ya kabiri ame ibihumbi mirongo itandatu yogura imyenda ariko biguramo imyenda ya indi biri mu mashashi ubwo n'udusurwete tubiri udusurwete tubiri udupantaro tubiri udutishati tubiri utugofero tubiri nyira iriya myenda nibyo bibabirimo udusogisi tune ubwo Theo yaraze kwita ku mwana Theo ijuru urarifite na kwa rest and peace hanyuma avuze gutya anavuga yuko mbere yuko bajya kwipimisha ngo yabanje kumunanira ariko amubwiye ko azabivuga ngo yamuteraga ubwoba akazabivuga bahita bajyana ku Rwanda Women icyo ni ikimenyetso cy'umugabo wese uheheta ushatse kuvuga ko Théogène yari umuhehese none se mbivuge mu yihe mvugo umeze nka za tayito ndi kubona ngo Théogène ngo umusambaye icyo ni ikimenyetso cy'umugabo wese ahaherereye n'udukurikiranye wewe uheheta wowe udukurikiranye biraje bimenyekane mana yanjye we urumva singa mwarimu wabyaye impanga bakamubwa arime jondi muri ADEPR azibyaye handi harwo bahaye umwe ukorera ikinyamakuru cyitwa ntuza ntavuze afite YouTube channel hano yitwa ngo hani komeye tanyigwa ngo na za inyishye aha hani komeye yabyaye impanga bose babireba ndaje nze mbazanira iyi ntuzi Théogène indezi hoya naka Théogène ni umunyamakuru turi kuri Theo nyine hoya amaye hada ariko ashobora kuba yitwa Theo hoya Theo ntabwo ari umunyamakuru n'umuhanzi yes umunyamakuru hari undi muntu ndi kumva ubwo neze cye nje w'icyonzi cyo mwitege ngiye icyonzi cyo nuko umuntu bayirutse guha ubwarimu ibyo ni akazi kawe nje abantu bahawe ubwarimu ni gasanze arahari na kibagabagara hari na kintuza bose ibindi nje si bikomereze nje hari impanga gusa ndaje nzafa kuba hari impanga ikimenyetso cya mbere nagifashe nacibitse kuri ku gafurashe hanyuma badukurikirana bajye bakira uku kuri kuteye gutya one nimubona abantu babwiriza nimukabafate nk'Imana akira ubutumwa guhaye ariko menya ko ari nkawe icyo mudahuriyeho ni impano Imana yamuhaye udafite ariko nawe ufite iyo yaguhaye adafite rero nta gitangaza kiba kirimo aho ngaho ahubwo twigarukire kuki uyu mwana n'uyu mugore kuki Asia yarabize Asia nawe ndagushinza amakosa n'abajyanama bawe bariya babiri inama bakugira maje kubona kabiri ko zipfuye baragushutse ukwezi kurageze birasanzwe ko abantu bajyana indabo indabo kumva cyane nka ziriya mva ziba zubakiye habamo kujya kureba nimba iba biri mu masezerano kuko hari aba barishyuye amafaranga kwikoropye se bayisize amakaro ese koko ibyo bakoze ni ibyo ariko biragoye kutangira kugenda ukavuga uti nyakubahwa Théogène imishinga wadusigiye turayitangiye yaganiraga nande kamera arabavuga yuko kujya gushyira indabo kumva ya Pastor Théogène ngo hari ikindi kibyihishe inyuma ntago nafata nk'ubupfumu ni ntuza ni basabe bashakaga kwicururiza
kuko ni kimenyemenye icambere bari bazi ko bari bucuruze kandi muri iyo nkuru hari buvema andi mafaranga bo bari bazi kibyimbye cyenda guturika kuko ni kiramuka gituritse batazongera kubeshya ba diaspora ngo babafashe urumva rero bagombaga kurya vuba nicyo kintu cy'ambere gihari kuko ni kimenyimenye ntago byanyuze kuri cano y'inzahuke bishatse ngo iyo barashakiraga iterambere Asia bari kubinyuzaho kuri cano y'iki y'inzahuke ariko ni kigaragara ko bo bashatse gucuruza no kwakira izindi nkunga kuko bari bazi ibintu bibyimbye bigiye guhita biturika ese ni ngombwa ko mu gihe ugiye kureba uwawe watabarutse ujyana itangazamakuru ndetse n'abandi bantu batandukanye nibwo buyobe nyine nibwo buyobe ubundi ugiye kureba uwawe itangazamakuru ntabwo ushaka ko turya ariko se nyine niba abandi bashaka kurya ese mu kureba uwawe urugero ufite n'agahinda burya niyo kaba karashize babyita koroherwa burya kaba katarashira kandi ndagira ngo nibutse abantu ikosa rya mbere bafashe umuryango wa Pastor Théogène yaba ku ruhande rwa Théogène yaba ku ruhande rw'umugore wa Théogène bagaragaza famiye ya Théogène bayigaragaza yambaye imipira uri kubyumva bagaragaza abana bagaragaza ikintu cyose bishatse ahubwo abari bariho bari barangije gupfa kubera yuko kuko ibi bintu bari babizi neza bari babizi neza n'amakuru bari bayafite urumva kuciriyo ntibahaye umudamu niyo bataza kumuha umwanya ariko uyu mudamu basi akajya mubambaye imipira kuko ase yarabizi hanyuma akavuga uti dore famiye yande ya Théogène niyo bari kumubarira mu nzahuke sibyo kuko nawe ni inzahuke kuko nawe ni inzahuke uyu mwana wabo mutoya niyo bari kubara ko ari nk'uwatante cyose bakaravuga ko ari akana gato k'inzahuke yes bagutaka n'akana gato k'inzahuke bari kugira ngo nako yafashe hehe mu nzahuke ese kukwambika umupira uri umuvandimwe wa Pastor Théogène bakaguha n'indabo za ndabo byaje kugenda gute none se barazitahanye se buretse ntago icyo kindabo turakigira cyo cyari kudusobanura wimuvanga none uyu munsi wa none ariko se byo kuvanga umuntu urumva ufata umwanya munini uperezanta abantu ukageza ku rwego unaperezanta abanyamakuru ukageza ku rwego unaperezanta abantu bababaye bugufi ariko sha ubizi neza mu mutima wawe kibagirwa umwana w'umugabo wawe tumaje kubona na nubwo ubuse none hari ijambo nangiye kuvuga mwari kuntwika ariko nyine yo ryageze ku mutima kandi vuga ntacyo rivuga namarira twabonaga abantu bamwe banariraga yabagaraya kandi gahinda gute ijambo ntago ryumvise amarira abantu twabonye barira ntago yaraya kandi gahinda abwo nukwibuka ko hari nukwibuka ko hari murumuna wa Theo uri hanze ushaka kubidobya ngo yinjire avuge ko ari murumuna we nukwibuka ko hari umuntu uri hanze aho uri kuvuga uti uyu mwana nuwa Theo uyu muntu ubwo muri kuduca amazi mudusuzugura uyu mwana nuwa Theo hari ukwibuka ko bacitse ba bodyguard baraho ngaho ibintu byaba umusosi hari mihunga banarikomeye ushatse kuvuga ko hari abatari bari kurira kuko bishi bababaye ahubwo hari babajwe n'ibindi bitandukanye n'ibindi bitandukanye n'izo situasiyo ibi bintu bimenyekanye ntitwabona inkunga nk'uko turi kuzakira ahantu hakiriwe inkunga nyinshi mwibuke ko hagezweho na HDPR ubwayo ivuga ngo inkunga zose ziri gutangwa zinyure kuri nimero yo muri HDPR yitorero HDPR nayo yashaka kuryaho ayayo nyine KDPR iyo ntako se ari kubifite kuko by'abapfubiribwa we ikintu cyose kiva mu cyacu ikintu cyose kiva mu cyacu n'urupfu rwagombaga kuva mu cyacu none okay noneho rero hari amakuru ari hanze avuga yuko nyuma yuko bimenyekanye kuyu nyine urumva oya kanongere nsoze neza Asia utu n'udutego yagiye yitega eh utu n'utego yagiye yitega kandi dushobora kuzamuviramo ibintu bitari byiza n'imbere ahangaha mu myaka izaza buriya ezekiye nshobora kuza ndi inshuti yawe nkakugira inama zo kwanga umuryango wawe ukazumva uwo munsi ariko umuryango wawe uzahorana nawo umuryango wawe muzahorana rero ibi bintu binakiwe buryo uzi ko yari akwiriye asiyobwe yari akwiriye kujya kuri social media nk'uko isimbi akavuga uti banyarwanda hari inkuru numvise umutware wanjye
yasize umwana cyane ko bita atari wowe wabikoze atari wowe wabyaye umutware wanje burya yatashye asize umwana yabimbwiyeho twari twarakererewe kujya kubikora uwo yasigiye umwana aranatwite nguyu sibyo ibyo aricyo byari guhungabanya abantu hari ikintu abantu mudukurikiranye mwumva byari bitwaye yarabimbwiye ko asize iki umwana mama we nguyu yamusigiye ninda nkuko bisanzwe ibyingo n'imibanire y'abantu n'abandi murabizi umugabo yagira iki intege nke umugore yagira iki intege nke filime ntirangiye hari indi comment yo ahubwo twese umva ikintu twari kujyayo gusura wa mugore ese kumva uyu munsi wa none warabyariye nyakwigendera wumva bikumereye gute tinge ndumva ari byiza kuba yarambyaje agakobwa urumva kuba ntwite ndumva ari byiza cyane n'ukuri Imana ihabwa icyubahiro ibyari kuba ikibazo ahubwo bikavamo amashimwe none uyu munsi bimubere kibaza umuntu bizi ko n'umugabo yakubwiye ko mwabyaranye yabyaranye nawe ko akubwira uti waje tukaganira ntumwitabe ufite uburyo ukajya kubwira umuntu uko kwa ko nta niti cyafite ngo nayiguze kandi ufite imodoka wanabwira umushoferi uti ngwino ntware ungeze ku kagugu muri restaurant se cyasuka namugira n'inama utinzanye n'abantu babiri nawe shaka abandi bantu babiri tuganire kuri ibi bibazo birangira ese ubona Pastor Theogene yari buzagira igiye akemera abana be barabana be ndetse n'umuryango we muri rusange akana bavuga mu itangazamakuru Pastor Theogene ntago yigeze yihakana abana be kuba bari mu irangamimerere byonyine birahari kuba bari mu irangamimerere ndavuga nkubaza ubundi ni nabwo bwa mbere nkubonye ubundi urakijijwe cyangwa ntukijijwe genda kijijwe none se uzi ko harabatijwe ukavuga ko udafite umuryango urumva ugatangaza abana bane ko ari bufite ukaza kuvuga ngo ufite umwana wa gatanu ubwabyo ni ugucika umutwe urumva bahita bakubaza aho yavuye ni ibintu mbese byo kwemera umwana ni ibintu nyine urumva yakoze icyaha twere gusigiriza ibintu yakoze icyaha agwa mu mutego ariko uyu mutego tewe yaguyemo ni umutego yabanje gutekerezaho ni umutego yabanje kwigaho ni umutego yaguyemo utamutunguye kuko icyaha kigutunguye kibaho rimwe ariko urumva nimba ntago kiba kabiri umugore we ejo mu bintu yatubwiye abantu bakurikiranye social media uwo babyaranye yaravuze ngo n'ubundi yajyaga nsura yajyaga azana ibiryo akaza no kureba akana ati kandi urumva nyine uje kureba akana nako namwe muri bakuru ibindi mu byiyuzuriza urumva uje kureba umugore agutwitiye inda urumva ibindi ni mu byiyuzuriza mugasenga yabana n'indi nkoni uhuya urumva ubwo nta n'ikindi kindi ahubwo eze kiri abagomba kubitunganya neza kugira ngo umwana azavuke neza kuko nabiriya n'abaganga barabitegeka vuga nti umugore wawe watwite ugomba nyine kumwuzuriza inshingano zose wamuhahiye yakarabye yacanye umuriro yarebye katune ni ngombwa rero ko muri ya minsi umudamu atwite ujya kuririmbira n'umwana ubwo Pastor Theogene ndirimbaga n'umwana indirimbo bita ibihozo juste yeye ahita nibaza wenda tuve ku kibazo cy'abana be wasanga famiye yego yagiye cyari kuzagera gagara ho mu itorero akavuga ngo iyi famiye yanjye ntabere oya ikintu cyari kubaho nuko Theo kandi niyo nzira yari yarayitangiye ahubwo iyo nzira yari yarayitangiye nuko Theo yari yarerekanye muri umunawe urumva umwana yari yaramubwiye umugore we wasanga buri mugore n'umugabo babaziranye no kuri byinshi wasanga ni inda yarayize icyakoze kubera ko uyu munsi wa none ubutunzi n'ibintu tubona bishobora gutuma twivuguruza ku kintu twari twatekereje nyakwigendera mwakunze yasize umwana umwana nguyu urumva nejejwe no kubereka umwe mu rubuto rwa Pastor Theogene twese tutari twamenye ibyo ntibyari bihagije kandi na mama wamubyaye nguyu uyu mugore urumva atari kuba afite umutima urumva nyuma yo kumara kubivuga byari kuri Theogene bari kumufata ute ntago yari kwita ku byo bari kumufataho
ahubwo uwo yari kwita ku cyagomba kubaka ubwabyo kuba yari yarabivuze byari kuba bihagije kandi nta kindi kibazo cyari kuba gihari bigaragara nk'aho ari inka bavuga ngo inka cyitse amabere niko bavuga ishano ryacitse muri izi Pastor Theogene niwe wenyine mu pastor wabubyaye hanze ntago icyo ari cyo kibazo iyo tugiye kureba ibi bintu tureba impande byiri ese ubundi niye mpamvu ikintu gishobora kuba kuri juste ugasanga isi yose iri kukivuga ni juste bamenye ni juste isi yose izi ni juste uri gukurikiranwa n'ibihumbi 200 sibyo uyu juste rero hari uko Rwanda rwamaje kumufata hari nuko isi maje kumufata hari nuko abantu bamaje kumwakira mu mitima yabo uyu rero impamvu Theogene kukibivuzwe none se nange reka nkubaze Theogene apfa abonye ishingurwa rye none se nuko nta bandi bari bapfuye barahari sawa rero nduva ngo rero izina yarafite sibyo nuko yarahagaze nuko yadufashe ni nayo mpamvu bitugora kubyumva nje nuntuka ndamubabarira ariko nge nk'umuntu uzi uko isiteye wasanga hari nabandi bagura ahubwo yanabyaje urumva nkurikije uko isiteye wasanga hari nabandi bagura yanabyaje wasanga nuwo yabyaje agenda abwira Yesu uti nge ndifashije urumva ndifashije nta kintu nzakubaza gusa umenye ko yari murumuna w'uyu umenye ko yari musaza w'uyu umenye ko yari mushiki w'uyu ibyo ni ibintu bisanzwe abagabo buriya tugira amafuti menshi tugira amanyanga menshi tugira utuntu twinshi muri ubu buzima tugira ibidukurura byinshi ntago icyo ari igitangaza igihe cyo nshimira siya ni ibintu bibiri icya mbere yari yarabitse ibanga ry'urugo ariko ntazi uko rigiye hanze rigiye hanze ku ikosa rimwe yagize ute ryabayo ryo kutumva uyu mubyeyi uyu mubyeyi nawe abona inda n'inkuru kandi abona n'umwana akeneye kujya ku ishuri n'ibindi urumva nawe afite ibibazo uyu mubyeyi watangaje ibi nuko yari azi ko nabivuga kuri social media ashobora kurenganurwa cyangwa n'abantu bakabimenya hakaba havamo n'inzira yo kuba babimenya nubwo batamufasha ariko abantu bakamenya ngo hari umwana Theo yagize ute yasize muri ba bantu bakunda Theo ubusa hari umugabo wakubitira Theo ngo yarabyaye ntawe ndakurahiye nta n'uwo we n'abagore ntibamukubita ubwo nuko ari ibintu biba bije muri social media bikagira ikintu bita uburemere ariko njyewe sinaseka Theo ngo yarabyaye ahubwo ikintu cyabayeho nuko bibaye ku muntu twumvaga bitabaho urumva kubera iki se byumvikana ko bitamubaho Theo ntagaruta Dawidi oya sasakiye nyine ibyo ni ibintu byumvikana ko bitabaho ibyo ni ibintu byumvikana uyu munsi wa none banza wemere ko Theo yubatse imitima ya benshi kurusha iyo Dawidi yubatse se aca igihanga cya Goliyati ni ukuri ku Imana sinkubeshye Dawidi ntawe nzi nukuri Dawidi yigeze yisaheri nawe ntayuzi Dawidi ntawe nzi Aburahamu ntawuzi ntawe nzi Moses ntawe nzi Yesu ndamuzi ahubwo ngende kumwe na Jesus urumva ngiye kumbwira ngo Dawidi ngende kuvuga Theo tunabonye abantu bakizwa tunabonye inda ya ziva mu buraya tunabonye abantu bareka ibiyobyabwenge uwo ni Theo mvuga rero urumva we naramuboye Theo nari mfite nimero ye Theo twandikiranaga uwo ni we nzi nujya kuvuga ibya Dawidi ubibaze ba Yesayi na ba Sawuli ntabwo nzi nyine agenda ahige ba Sawuli ajya bakompara na ba Tazi se bugiye urangwa n'abandi nuko rero ngero wimbaza Dawidi ngo rero yarabyisanzemo Theo yabyisanzemo arajateri ya kabiri aho ngaho njye impamvu nashaka kuwacukumbura umugabo wese ahajya akaryoherwa agumayo yes nawe hari aho ujya ukagumayo ibyo ngibyo njye ndi kumwe n'umudamu wanjye nawe yari afituwe basanga jise nawe ntajya agera akavuga ati buriya rero njyewe ndagasore impeta rukwambara nambaye ibona impeta ni umurimo njyewe jiste ukayikuramo ukabuyiteretse hari na njye ntago meze ni se ni waguseka byanabayeho ntihagira uguseka byanabayeho na njye ndamutse mbonye umuntu nka muterinda ntakubeshye mbere yuko bijya kuri social media nabanza nka wicane rugahita uzima urumva navuga uti urabiteganya se vuba kugira ute kucana wakicana umurati hari amahirwe abiri nagize ihirwe rya mbere Imana yampaye umugore ubyujuje byose nkunda nta kintu ndamuburana none si wa Theo wayangaga Theo
ibyo ntago najya kwinjira mu rugo rwa Theonasiye kuko ntago nzi byabo wasanga te wane wari warananiranye cyangwa Asiya akaba ariwe wagize ute wananiranye urabona arinde hagati yawe ntago nabimenya pe kuko icambere nshimi imana ko te wayabyaye aba nshimi imana ko isi yose yamenye ko te wafite umwana cyaho bw'ibyo ngibyo urabishimira imana ariyo nyundo uri kumuhonde inde guhondesha umuryango bakura kubirayo Usenagubona ko inzahuke foundation igiye guhitihomba. Burarera kwakira amafaranga si ya. Burarera ari ibintu wibeshyamo. Ari ibintu wibeshye. Nage inzahuke yahomba. Uteze. Zakabije kapanzwe. Nange reka nkubaza. Nange reka nkubaza. Bibaye ari igihombo. Ntago byabiri mu Imana. Ariko Imana ifite amaboko menshi ikagira n'inzira nyinshi. Message iste tubwizanye kuri. Tugizanye ukuri tugize nabantu badukurikije ukuri bahantu mudukurikiye mutwumve neza iyi nkuru yo yuko tewe yabyaye ahandi yabyaranye n'undi mugore cyangwa se nicyo twakwita ihabara ije ari uko madame Theogene atangarije abantu isi yose kumugaragaro yuko hatangiye ikitwa inzahuke organization foundation wacyumvise tewe igitangira hayita hazi inkuru zuko umugabo wiwe yabyaye hanze ari byo byitwa ubusambanyi yamuciye inyuma urumva imana iri mu nzahuke foundation kandi itangiye gutwikurura ututuntu urumva irimo umunyamakuru ntago uyu mugore ari we wigiriye inama yigiriwe nawe uyu mugore afite abantu bamugiriye inama uri kubyumva neza mu kumugira inama na warayubahiriza yego kandi uyu mugore bamwe mu bantu bamugiriye inama nekereza yuko nawe baramushutse muri uko kumushuka kumwumvisha ko bishobora gukemurwa na social media iyi ni show yari yitangiye ubwo bivuze ko abangwa bamushutse nabo bambwiye ati genda byo kwibuka kugira ngo dukomeze ducuruze yes wandi kuvuga uyu yateye inda bashutse reka eze cye tujye tuvuga wanze umwana we ntibamushutse nyine barabashutse kuko nk'ubu ngubu ni nk'urugero iyo baza gufata umuntu wagiriye inama uyu mubyeyi iyo aza gufata umugore wa Theo agafata n'uyu mubyeyi utwite unafite n'umwana bagafata na pasteri nk'abandi sibyo batabera bakabahamagara bamara kubahamagara bakicara bagacoca iki kibazo bari gukura mu muti mwiza kandi utazabangamira iri zina utazabangamira ibi byose iyo rero maje kubona gutyo ngiye bibona miki mbibona ko ari nk'ibintu Imana ibihaze yikabishyira hanze ikagira imitima yinangira kugira ngo abantu bamenye ukuri kuko urumva guhera hasi friya bikorwa suppose rega ko twabona nabandi cyase twumva nibindi sibyo cyane nanone nk'iyabantu ari abastari nimpamvu twageze impungenge tutarabona ibimenyetso bya nyabyo umuntu ashobora kuba ari umustari akavuga undi kugira ngo yizamukire rero ariko ibi byo ntago ari ibintu by'ikinyoma umwana arahari nite wamubyaye ku ifishi nayo haranditse igihari rero ni iki nuko ninda ihari igihari kurusha ibindi nuko madame Theogene Asiya nawe abizi neza ko uyu mwana ariho cyo koze icyo atarazi ninda ayo makuru nayagize ute nayo urayamuhaye nayo ndayamuhaye nakire gusa gutanga amakuru urumva urege impamvu nanga amakuru aze kiri nuko nayanjye azavugwa arabikeka se ubarye tuzakwicaza hano turi kubaza ati jistro umwana uramwana uramwemeye ntago muzanyicaza hanje nabivuga kare umwana uramwemeye eba badata we ngiye nabivuga nkareka kurashya imigere erega ikintu kisha abantu nuko bavuga warapfuye Nicyo kibazo gihari. Oya nje munsi nateye nk'ahantu nda nuko ntabiteganya no mwuka ntuzanga. Ariko urabiteganya none se kucyuka ukanazemo. Kubanga umunsi nateye. Rega nuko imuntu ikubise mukeba uyirenza urugo. Nese uragira ngo mvuge te ngo te ngo uri umunyabyaha ni warukijijwe nta mana yari kurimo. Mu maranga mutima y'umugabo wari we wese. Umugore umusekeye atangira atebera amateberamo.
urumva agira gute si gitangaza rero kuba Tewo byaragenze gutyo ahubwo Tewo abaye ari nuri ya gusa waba waririnze warukijijwe jista tugana ku musozo w'ikigano turi kugirana ubona byari bikwiye ko Tewo Jean avugwa aho amagambo nkayo uri kubona muri no minsi nyuma y'urupfu rwe ahubwo ukurikije uko biri kuvugwa ari kuvugwa gake yakaba yavugwa cyane rega nta mustarupfa nta uburyo upfa pe arapfa nta mustarupfa ngo babureke kumuvuga ariko bakamuvuga mu buryo bwiza n'ese ubundi ubwo buryo ni bubi ariko niba umuvandimwe waza akavuga yuko wamwihakanye ubwo ari kuvuga neza uwo muvandimwe nawe kubivuga yagira ngo yihuze akore connection n'uwo muryango kuko ntiwashakaga connection ariko umuvandimwe avuga ko yabemeraga yanijyaga n'abafasha hai majesté ikibazo kimwe cyazo nshaka kukubaza ni ikibazo kigira kiti uko biri kose birashoboka ko bagerageje guhisha bino bintu ariko bikaba byanze bikajya hanze madame Tewo Jean akaba yari afite ikintu ashobora kuba yazakora kuri uyu mudamu kuba bigiye hanze bikaboostinga bikagaragara ntabwo ushobora kwite kumutera kwinangira akaba nta kintu agifashije uyu mubyeyi wabyariye umugabo wiwe amategeko y'igihugu cyacu umwana wese afatwa nk'undi ko ntago bigeze basezerana n'umugabo wamubyaje umwana kandi kindi urugero nk'umwana wa kabiri nta kigaragaza neza ko ari uwe shoko yarapfuye atamugaragaje umva nkubwire mu gihe hari umuntu uri kwesista ko uyu mwana ari uwa jiste aba icyo bita gupima iyo basanze bahura rero hari ikintu inkiko ziteganya ibi biva kuri social media bikinjira mu cyo bita inkiko urumva aho babaza amategeko ingingo ku ngingo ikirenganura umwana wavutse muri uyu muryango ahabwa iki bigenda gute rera aho ngaho icyo umugore watebujene ahubwo nibwo bigiye kumubera byiza ahubwo reka abantu mudukurikira nimba ari nabandi Tewo yabyaye mubazane bivire mu nzira rimwe bibazane jista komeze yivugira bibazane bivire mu nzira rimwe ibintu bikemukire rimwe asiya nawe yiryamire yisinzire kuko muri zisaga ushobora kuzabona hashize n'ukundi kwezi uti nanjye n'ukuri none wakazana ibizi bitini amya n'ibiki byose habuti noneho uyu na oya nimba bazanire rimwe babazanire rimwe nyina se yayiruhukira iryamire ajya sinzira rega ibi bintu tuba tuvuga iyabonye ifoto ya Juste nawe iriho ni ya Tewo abatoro no Juste mvuze he bikimana yanjye no mana yanjye urumva agahita afungura akagira ute akareba ikindi nabwira siya ibiganiro turi gukora nashaka byihorewe kubire abari kugutera comment zo kugutera amabuye uja nabangaje ese kiyeri ese kiyeri reka nkubwire ibi bintu bya comment nawe biracyagukanga kweri ariko hari giye bijya bikuraza udasinziriye ningiye comment wagize usumuka avuga ati comment atuma ntazonya gusura kuri YouTube ejo bundi yaje avuga ko kuye kuri YouTube atazogera niye wasomye kavuga ati kabisa abonye inkuru ti yo ni yatwaje comment rero bavuga ntajya nzisoma byangorana kuyibuka ariko cyane nkiyuguye kuri comment yanditswe n'umuntu uzi nyine ni gutesha umutwe ahubwo ati ngo zikera zikera nyine ukavuze ko areze kiri wanditse iyo comment ukajya mu ma comment ukamanuka ukaboneza kiri niwe wanditse iki ya comment nyine iyo yavugaga iki cyo gihe yavugaga Jesse reka ngushimi urumva ari comment ari comment ari comment ureba ewa Nye urabona nk'umuntu arebye inkuru. Genda kibaza nyine iyo comment wasomye icyo gihe. Ugasanga yanditswe ni n'umuntu uzi. Byagenze byari meze bite. Ari jambo ari comment yigeze kwandikwa na Mama Charlene. Niyo comment yangezemo no mumara. Aravuga ngo niko wantaragahanga we. Nawe rejo uravuga ati subundi. Hoya nyine urebe ukuntu umuntu yagututse utanamuvuzeho urumva abo utuwasinze inzoga z'abadayimoni urumva yari comment ya Dani nyine kuva mu bigano birenze 400 maje gukora iri muri comment yambabasha ubwo icyo gihe uraryamaga gatekereza kuko ni intaraganga ngiye kuryama yahubwo nararaga nibaza ibintu ndi busubize mu mashari rero ariko birangira nyine tubohokanye birenzeho. Jiste reka tugushimire rero ku mwanya wafashe kugira ngo tuganire. Bigano byinshi dukora wese agira ibyo akuramo niba hari ibyo twavuze ku masibye hari iby'abantu hari abandi bazo bagahitamo ibyabo. Yes,
kandi ibintu abintu abantu bagomba kumenya nuko social media niko yubatse jistu yiriho bazamuvuga nawe uyivugiraho hirya no hino bazakuvuga nawe uyireba nawe uyireba arije bizakugwa arije uzandika comment arije uzandika comment tuza bariyo tuvuga uhashuru kwezi tuvuga kuri comment wanditse kadushimira juste juste arakoze cyane murakoze kadushimira abantu bari badukurikiye buri munsi munsi ku munsi bakujya banakora subscribe banasharinga no biganiro ku bantu bye batandukanye kugira ngo babirebe araka video nageze mbona ngo muturebe kandi mudukunde urakabonye yee nakoze.